birashyushye Azam Rwanda Premier League irakomeza ku munsi wayo wa gatanu. Ku wa gatanu Kiyovu Sports Club izakirana na Musanze FC Kumena. Ku wa gatandatu ku kibuga cya Nyagatare Sunrise FC nayo izaba ihura na Rayon Sports FC. Cyumweru kuri stade ya Mumena Gicumbi Football Club izaba yakiye Espoir Football Club. Iyo mikino yose ni uguhera saa cyenda n'igice kuri Azam TV honyine. Azam TV, imyidagaduro kuri bose.